Jay Polly twarabanye ari umwana mutoya yiga muri ETO. Nyuma yaho ntabwo yari afite mama we, aza kumbwira ati: "Igihe mama ntawe mfite," ati: "Sinzi n'uburyo ki ari yagiye, sinzi n'aho ari," ati: "Ariko," ati: "wamfasha nkajya kwiga ko abanyeshuri bose babimuye babajyanye i Kanombe," ati: "wamfasha," ati: "kugira ngo nanjye mbashe gupakiza ibintu mfite kugira ngo ngende i Kanombe." Urumva ko ndamubwiye: "Se mwana wanjye, mbigenze gute?" Jay Polly n'umwana wa muramukazi wanjye, papa we, sekuru ubyara mama we avukana na databukwe. Ni ukuvuga ngo papa we avukana na databukwe, igiti baravukana. Nuko abarambwiye ati: "Se wamfashe iki?" Ndamubwira ni: "Mwana wanjye, ntabwo nagutererana. Urashaka amafaranga angahe kugira ngo wimuke uve i Kanombe, muri leta aho wigaga, upakize ibintu byawe ujye kwiga i Kanombe?" Amafaranga yambwiye ndayamuha. Murumva, arimuka ajya kwiga i Kanombe avuye muri leta. Ni ukuvuga ngo ni umwana wa muramukazi wanjye, sogokuru we na databukwe bavindimwe. Nuko umwana ndamufasha ajya kwiga i Kanombe. Ubwo ni ukuvuga ngo mu buzima yari arimo ni iki? Ni ukuvuga ngo ni umwana wa muramukazi wanjye igiti. Igihe nitwa Josephine Nyiramana, urumva, nkaba ndi umugore wa Augustine Uwiringiye Mungu. Nijye namufashije umwana ajya kwiga i Kanombe. Ni ukuvuga ngo ni umwana umbabaje cyane cyane cyane, ko numva mpagaze nko mu mwanya wa mama we, kuko mama we atanahari. Nari umufana wa Jay rwose. Jay Polly namumenye kera cyane nkiri no mu cyaro, ndi umwana muti wacu ni Rusizi. Ndamufana cyane rwose uriya Jay Polly cyane, ndamukunda cyane. N'ubu rwose iyo bari kuduha urugari, abagezeho barangije gusezera bakareka natwe tukagira ute, tukagenda tugasezera, kuko twaje kare dushaka kumusezeraho. Wagize amahirwe yo guhura na Jay Polly? Nagize amahirwe yo guhura nawe ahantu yari yaje mu gitaramo, ndamusuhuza bisanzwe. Indirimbo mukundiraho cyane ni iriya Kanyarira-jisho, niyo namukundeho cyane, nzi nkunda cyane, kuko ndamufana cyane bishoboka. Hama aratabarutse, ni iki agusigiye nk'umurage? Ikintu ansigiye nk'umurage ni ugukora byinshi cyane nyine tu, ni ugukora umuntu adacika intege, kuko ahantu agiye nta ni nk'aho ari iwacu wa twese, namwe murabizi. Ikintu uzamwibukiraho cyane kuruta ibindi? Ikintu nzamwibukiraho cyane, yatangaga impanuro rwose nziza cyane rwose. Impanuro, usibye ko abantu badafata ibintu kimwe, ariko Jay Polly yatangaga impanuro nziza, ndamukunda cyane. Man, Jay Polly ukuntu sinzi ukuntu nabikubwira, birarenze, birenze ubwenge bwanjye, birenze ubwenge bw'abantu bose, birenze, sinzi ukuntu nabikubwira. Man, inkuru yansanze mu rugo, nari nanabyaye uwo munsi, ariko nyine byahise bituma mbese byica gahunda zanjye. Sinzi ukuntu nabikubwira, birarenze, birenze ubwenge bw'abantu.